Yesu ashimwe bene data. Amen. Turabasuhuje mu izina rya Yesu umwami wacu. Uyu ni umunsi ukomeye cyane, umunsi mwiza cyane. Mother's Day, ni umunsi w'abamama. Yego. Kandi umunsi ngira ngo ufite icyo usobanuye kuri wowe kurusha yenda jyewe. Yego. Nkwifurije Mother's Day nziza. Murakoze. Kandi umunsi mukuru mwiza w'abamama nkwifurije abamama mwese. Umunsi mwiza ku bamama mwese. Kandi n'abatware banyu nabo nabo basogongere ku byishimo by'uwo munsi. Yego. Ni umunsi ukomeye cyane ku bashakanye, ariko cyane cyane ni Mother's Day. Ubwo tugiye mu kanya gato kuganira ku ijambo ry'Imana, cyane cyane rituganisha kumenya agaciro k'abamama. Kuko ubu ngubu turi mu gihe cyiza cyane, niko nabivuga, kurusha icyabanjirije kiturimo. Kuko kera ntabwo abamama bahabwaga agaciro. Ndetse naho dusoma mu ijambo ry'Imana naho ubwaho ngo Yesu ahaza abantu 5,000 ngo hatabariwemo abagore n'abana, byerekana yuko mbese icyo gihe byari bigikomeye. Ariko ubu ngubu abadamu n'abatware babo bafite agaciro kamwe. Uyu ni umunsi noneho w'abamama gusa, ubwo akaba ari umunsi ufite igisobanuro nk'uko nabivuze mu kanya. Tugiye gusenga Imana, hanyuma twumve ijambo ry'Imana rijyanye n'abamama. Abamama mwese, umunsi mukuru mwiza. Reka dusenge. Mwami Imana yacu, turagushimye. Turagushima kuri Imana nziza, turagushima kuri Imana idukunda. Imana ibera hose icyarimwe, Imana izi byose, Imana ishobora byose, Imana itwitaho, Imana iturinda, Imana idufitiye imigambi myiza. Mana turagushima. Turagushima ko tugejeje uyu munsi mwiza, tugihumeka umwuka w'abazima, n'ubuntu watugiriye. Ntacyo twatanze mwami wacu, n'ubuntu utugirira, n'urukundo tugaragariza, ushimwe cyane. Tuje rero mu mwanya mwiza wo kumva ijambo ryawe ni ryiza, ijambo ryawe riratuyobora. Tuje duciye bugufi ngo ubanze utweze udutunganye, utubabarire gukiranirwa kwacu, amakosa yose twaba dufite mwama kuruho n'amaraso yawe Yesu, kugira ngo utwishimire. Uyu murimo n'uwo kubahwa n'uwo guhabwa agaciro, niyo mpamvu iyo tujemo tuba dushaka kubanza kwezwa, tukabanza tukatwereza uyu murimo, tukawukora mwami nta rubanza dufitanye nawe. Ubwo rero urakoze kubw'imbabazi utugiriye, ukimara kutubaba rero uzubane natwe muri uyu mwanya. Abari uvuga mwami Yesu, twe tukubere ibikoresho nk'uko wadutoranije, ubundi gira icyo ubwira ubwoko bwawe. Nuko rero tuguhaye karibu muri iki cyicaro, ufate umwanya wa mbere, twebwe ducishwe bugufi, wowe uvuge nk'Imana kandi ubwoko bwawe bwumve. Ni ukuri uyu mwanya utubere umwanya w'umugisha, utubere umwanya wo kunguka. Reka hagire byinshi twunguka, kandi hagire byinshi ni ukuri biduteze indi ntambwe. Urakoze rero kugiye gukora byose nk'Imana, natwe duteze amatwi ngo uvuge. Byose tubisabye mu izina rya Yesu. Amen. Amen. Imana ibihe umugisha wo gusenga. Nk'uko nabivuze mu kanya nyine, ijambo ry'Imana ry'uyu munsi rigiye kwibanda ku babyeyi, ku bamama, kurushaho kumenya agaciro kabo. Abagabo barushaho kumenya ko abadamu babo bafite agaciro. Ndabizi ko mubizi, ariko uyu munsi ni ukubishimangira. Ariko mbere y'uko utuganiriza ku ijambo ry'Imana ku bamama, ndibutsa gatoya. Kuko impamvu mwitwa abamama ni uko mufite abagabo. Ubwo abagabo bibiri dusaba ibintu tugomba gukora kugira ngo tugire ingo nziza. Bibiri ikatubwira ngo bagabo mukunde abagore banyu. Ni ijambo ryiza. N'abagore bafite inshingano zo kugandukira abagabo babo. Ariko reka mvuge noneho, bagabo mukunde abagore banyu, kuko mwakunze abagore banyu nabo babagandukira, nabo babubaha. Burya byombi birajyana. Iyo umwe akoze inshingano ze n'undi agakora ize, bituma ingo zacu
zibana neza ngo bagabo mukunde abagore banyu. Umudamu wa mbere wabayeho ni Eva. Eva ndamuvugaho gato cyane kuko ikintu nshaka kuvuga none. Eva amaze kuremwa cyangwa se Imana imukuye mu mugabo babaye neza, nta kibazo tubona bagiranye mbere y'uko inzoka iza. Hari ku inzoka none ije ituma hazamo utubazo, ariko nshaka kuvuga impamvu yatumye havuga ikibazo. Navuga ko n'umugabo yabigize nk'uruhare, kuko Bibiliya itubwira yuko ngo inzoka yaje ikoshya Eva. Bisobanuye yuko Adamu ntabwo yari aho ngaho muri ako kanya. Inzoka yasanze Eva atari kumwe na Adamu. Adamu ntimumbaza aho yari yagiye. Ariko abusanze kutaboneka k'umugabo korohereje inzoka kugera kuri Eva. Abagabo ntimukwiye kujya kure y'abadamu banyu, kuko biragoye kujya ngo Satani yaregoye Satani kugira ngo abashe kuba yakoshya Eva amubonana na Adamu. Satani yahengereye, inzoka yahengereye Adamu sinzi ahantu yari agiye gato. None inzoka ibonye Eva ari wenyine nibwo yaje yihutira mwoshya, kandi koko bicamo. Burya presence y'umugabo ni ngombwa. Presence y'umugabo, kubaho k'umugabo cyangwa presence y'umugabo hafi umugore we ni ngombwa cyane. Ibyo byo birabarinda, donc presence irinda urugo. Kuba umugabo ariko n'umugore we birinda urugo. Kuba umugabo ari hafi umugore we bifasha kurindwa, bakirinda icyabazamo hagati. Y'umugabo ari hafi y'umugore we biba bigoye ko hari influence cyangwa se hari ikintu cyo hanze cyabasha cyakwivanga. Ubwo rero muri iki gihe cyaguma mu rugo, ndibwira ko ibintu bishobora kumera neza, kuko abagabo bari mu ngo zabo ntaho bajya. Abagabo bari hafi y'abadamu babo. Ni ukuvuga ngo mbese ubwo ngubwo guma mu rugo nubwo ufite ibibazo byayo, ariko mu bijyanye n'imibanire y'umugabo n'umugore ndibwira ko hari ibyakemutse. Kuko umugabo ari hafi y'umugore we, ndumva ngo Adamu yaza kuba hafi y'umugore we ntabwo ari kuvuka ibibazo bingana kuriya. Ubwo bagabo guma mu rugo ninavamo, ntimuzajye kure y'abadamu banyu, ntimuzajye mugira igihe mwabuze ngo usange umugore ari wenyine nta communication, umugore atazi aho umugabo yagiye, umugabo yibereye mu bye. Urumva abantu bakwiye kuba hamwe mu kubana kwabo. Umugabo n'umugore bakwiye kuba hamwe, birafasha. Ubwo guba mu rugo hari ibibazo byinshi yakemuye, birafasha. Kuko iyo bari hamwe babasha kuganira, iyo bari hamwe babasha kujya inama, iyo bari hamwe ntacyo hanze cyangwa se uwo hanze watinyuka gupfa kuza. Iyo umugabo n'umugore bari hamwe baba bafite imbaraga kuruta uko umugore yaba ari wenyine cyangwa se n'umugabo ari wenyine. Ubwo rero ndashishikariza abagabo ko guma mu rugo bayishima, ariko na nyuma yaho nubwo ifite ibibazo byayo, ariko hari ibyo yakemuye. Ariko na nyuma yaho abagabo bazajya baboneka mu ngo zabo kenshi bishoboka, kugira ngo hatagira ikibasha kuza kigasanga batari mu ngo zabo. Ubwo tugiye kumva ijambo ry'Imana. Madamu, ni umunsi wanyu, wadufasha mu ijambo ry'Imana ukavuga icyo Imana yagushyize ku mutima kijyanye n'abadamu. Mbese ijambo ni iryanyu, si uyu munsi gusa, ariko ni ukuvuga ngo ufite ijambo n'ubundi uyu munsi, nk'uko n'ikindi gihe waba urifite, ariko mu buryo budasanzwe bijya gutubwira ibijyanye na Mother's Day. Amen. Murakoze cyane. Uyu ni umunsi mwiza nk'uko babivuze, umunsi wa mama. Ndagukunda kuko uranshimisha, ni umunsi unezeza, ni umunsi nishima cyane kuko nkuha agaciro kandi nshima n'umuryango wanjye mpereye ku mutware. Uwo munsi nyine bangaragariza urukundo rudasanzwe, mutware yangaragariza urukundo rudasanzwe kubera ko ndi mama w'abana be, hanyuma abana nabo bakangaragariza urukundo rudasanzwe. Ubwo rero ni ibintu nkunda. Twinjiye mu ijambo ry'Imana rero, mu by'ukuri kuritegura byangoye kuko muri Bibiliya harimo aba mama benshi.
muri bibiliya harimo abadamu benshi kubavugaho byose nta kubavugaho bose ntabwo byoroshye ariko barimo kandi harimo abakoze iby'ubutwari harimo abagore b'intwari bakoze iby'ubutwari kandi tuzi hakabamo nyine n'abakoze ibibi nabo barahara ariko abo bibi umunsi nabirinze niwe umunsi nirinze kubakoze ibibi ariko hari abagore b'intwari nashatse ko tuvugaho uyu munsi twihuse kuko ni benshi kandi ntabwo wabavugaho byose ngo ubone umwanya ariko hari abadamu nashatse kuvugaho navuze ku bagore icumi nafashe abagore icumi urumva nasizemo benshi ariko reka mbere kuri Eva Eva niwe mugore wa mbere niwe mu mama wa mbere niwe watubanjirije Eva niwe waremwe mbere na mbere reka twinjiye mu ijambo ry'Imana dusome mu itangiriro igice cya kabiri umurongo wa 21 kugeza kuri 24 reka tuhasome mu izina rya Yesu Uwiteka Imana isinziriza uwo muntu ubuticura arasinzira imukura mu rubavu rumwe ihasubiza inyama urwo rubavu Uwiteka Imana yakuye muri uwo muntu iruhindura umugore imushira uwo muntu aravuga ati uyu ni igufwa ryo mu magufa yanjye nakarako mu mara yanjye azitwa umugore kuko yakuwe mu mugabo njye cyatumye umuntu asiga se na nyina akabana n'umugore we akaramata bombi bakaba umubiri umwe uwo ni Eva nawe yabaye umugore w'intwari hanyuma nyina aza gukosa nkuko babitubwiye mu kanya kibazo kiranavuka ariko nyine ijambo ry'Imana buryo icyo ribereyeho ni ukutwigisha aho umuntu yabaye intwari tukagerageza kumwigana ariko noneho aho yakosheje nk'umuntu tukagerageza kwirinda bikatubera isomo aha rero Eva nyine nk'uko mubizi yarakosheje shitani iramwoshya bituma isi ijya mu kaga kugeza n'uyu munsi ariko byatubera isomo ryo kwirinda moshya ya satani kwirinda ibitwoshya ariko irindi jambo navugamo kuri Eva nuko hano bavuga ngo nicyo gituma umuntu azasiga se na nyina akabana n'umugore we akaramata bombi bakaba umubiri umwe kubana akaramata ni ijambo rikomeye kandi iyo turi gusezerana imbere y'Imana iryo jambo turarivuga ko twiyemeje kuzabana akaramata reka rero iryo jambo twongere tubyibukiranyeho ryo kubana akaramata turi hagaciro kubera ko mu gihe nk'iki ntabwo iryo jambo abantu bakiriho umwanya waryo ntabwo bakiritekereza ngo umuntu atekereze icyo yasezeranye kubana karamata ahangaha turabyibukijwe gira icyo bitekerezaho nangira icyo bimitekerezaho kubana n'uwo mwashakanye akaramata ni ukuvuga ngo wenda ibizashaka kubatanya ntibizabura ugira ngo se buriya satani yoshya Eva ntiyagira ngo amutanye n'umugabo nicyo yashakaga ndoshya Eva hanyuma nanyumvira ibintu bikagenda gutya barasubiranamo banatandukane gahunda y'Imana nyine birapfuye mbe ndabatandukanyije ariko ntabwo batandukanye Imana ishimwe cyane ni ukuvuga rero ngo nawe ibishaka kugutandukanya n'umutware wawe cyangwa n'umugore wawe ni byinshi ariko ntuzabyemerere tugomba kubana karamata Imana ishimwe cyane reka njye ku mugore wa kabiri nkunda cyane Sara ni umugore wa Aburahamu Sara yabanye n'umutware we bihanganira ikigeragezo cyo kutagira umwana ntabwo kiba cyoroshye ariko ntabwo cyabatandukanije bakibayemo kandi bakibamo bubaha Imana nayo irabakunda Imana irabakunda ibaha amasezerano hanyuma amasezerano atinda no gusohora ariko barakomeza barihangana mwene data Imana niguha isezerano rigatinda gusohora ujye wihangana Sara yarihanganye yihangana mu isezerano biratinda cyane ariko barakomeza barihangana kugeza ubwo Imana yabahaye Isaka itangiriro umurongo utangira igice cya 21 umurongo wa 6 n'uwa 7 haranditse ngo umurongo wa 6 n'uwa 7 haranditse ngo Sara aravuga ati Imana iranshekeje abazabyumva bose bazasekana nanjye ati ninde uba warabwiye Aburahamu yuko Sara azonsa abana ko mubyariye umuhungu ashaje urumva cyari ikibazo gikomeye bari bashaje ariko
hanyuma imana ibikoze sara aravuga ngo imana iranshikirije bene data imana igisetsa abantu niwaye mu mana wihangana igihe kirageri ikagusetsa dushikame ku mana hari igihe kigeri ikadusetsa sara aravuga ati imana iranshekeje ati kandi abazabyumva mwese muzasekane nanjye byari ngo twishimane n'abishima hanyuma tubabarane n'abababara imana itugirire neza sara nawe yabyitwayemo neza hanyuma arategereza abumwizerwa imana ishimwe umugore wa gatatu ngiye kuvugaho ni Miriam ni mushiki wa Mose Miriam haraho namukunze bamaze kwambuka inyanja itukura uwiteka imana bakoreye igitangaza abambukije inyanja itukura bageze hakurya abanyegiputa bose bamaze gushirira mu nyanja itukura Miriam abibonye abonye iby'imana ikozarahimbarwa reka babwire imana hari igihe ukorera ikintu ugahimbarwa nuzajya ubona umuntu ahimba wari mahimbaza yumureka haba hari impamvu burya hari impamvu haba hari ibihamya hari igihe wabona umuntu abyina ukabona arataraka ukabona araririmba ukavuga ati se uyu we bitebye byagenze reka mbabwire hari igihe haba hari impamvu hari igihe uba wibutse iby'Imana yagukoreye hari igihe uba wibutse iby'Imana yakoze mu bugingo bwawe hari igihe uba wibutse aho Imana igukuye Miriam abibonye abonye uburyo bambutse inyanja itukura n'igitangaza gikomeye cyane abona abanyegiputa bari bakurikiye bapfuye bashize araririmba arahimbaza araririmba ahimba indirimbo bararirimba aririmbisha abayisiraheli bose Miriam arahimbarwa mwene data ugihimbarwa n'iby'Imana ikoze ubigaragaze ngo akari mu mutima gasesekara ku munwa nawe ibikurimo bijye bisesekara uhimbaze wishime bigaragare biboneke abantu babone ko wishimye Miriam rero yarabigaragaje kandi yakoze neza turi kumuvuga reka mvuge undi mugore nawe utangaje mu by'ukuri we kumwumva no kumva ibye benshi baratangara ngwe witwa Rahabu yo yewe mana yanjye yari afite izina mu by'ukuri ritabereye Rahabu yari afite izina ritabereye Rahabu ngo yari maraya noneho ubwoko bw'Imana bwohereza abatasi kujya gutatika nani nyina aho bagomba kujya bagezeyo byari ibintu bikomeye ariko uguri baza kujya gutata ni ibintu biba bikomeye enitani ushobora gupfa ufashwe rwose nako kanya ariko rero ikintu Rahabu yakoze Imana ishimwe yahisha abatasi abarinda urupfu urumva arabahisha abarinda urupfu abereka inzira abereka aho baca abakorera ikintu gikomeye cyane ariko bimuhesha umugisha Imana ititaye kuri rya zina afite ariko ireba ikintu yakoze ibikorwa byiza bene data tujye tubiha agaciro ndabikunda cyane Rahabu yakoze igikorwa cyiza cyo guhisha abatasi yahisha ubwoko bw'Imana urumva nibanga yamenewe amenya ko aba bantu barimo Imana arabihishurirwa amenya ko aba bantu ari ubwoko bukomeye arabimenya arabihishurirwa ati aba bantu amateka yabo narayumvise uburyo babambutse inyanja itukura narabyumvise uburyo batungiwe mu butayu ndabyumva ndabikurura nkabyumva aba bantu nanjye buriya nabagiraho umugisha arabahisha mu bihe bikomeye arabahisha arangije abereka inzira nuko aravuga ati noneho ubwo mbagiyeho umugisha ariko nange reka mbasaba ikintu munsi muzaba mwaje mwafasha ahangaha nyamuneka nange muzandukure ati ibyo biroroshye wowe icyo uzakora uzafata agashumi gatukura ushyire mu idirishya ry'inzu yawe abari muri iyo nzu ntacyo bazaba abagiraho umugisha Rahabu ararokoka n'abari mu nzi we kubera ko yakoze umurimo mwiza wo kurokora abantu icyampa iri jambo ukaryumva nawe ukajya ugira ibyo urokora ukajya ugira burokora Imana ishimwe kandi icyo kintu cyumve Rahabu agira umugisha Imana ishimwe reka nkurikizeho undi wa gatanu umugore nkunda cyane Rusi ndamukunda Rusi yabaye intwari Rusi yakunze nyirabukwe iryo jambo reka ndivugeho gukunda nyoko bukwe nigeze numva inyigisho zimwe bavuga ku ba mama bavuga bati mu by'ukuri
aba mama muri beza ariko iyo bigeze kugukunda famiye yaho mwashatse hari igihe mubigiramo intege nkeya ibyo bintu ntabwo ari ubwa mbere byumvise ntabwo nanjye ari ubwa mbere byumvise ko aba mama turakizwa tugakora umurimo w'Imana tugakora ibintu byiza ariko ngo iyo bigeze ku miryango yabo twashatsemo hari igihe ngo bitugora abafite banyira bwo kugasanga hagati harimo ikintu baramukazi ugasanga ni intambara ariko Rusi atubera urugero rwiza Rusi yakunze nyirabukwe kandi amukunda noneho muri kondisiyo zigoranye ariko uranyumvira mu bihe bigoye tekereza noneho ko yanamukunze atagifite umugabo Rusi atagifite umugabo atagifite uwamuhuzaga na nyirabukwe yaramaze gupfa urumva atari igitangaza none ngewe ndi kumwe n'umugabo wanjye tubanye neza ariko nindangiza ngo nange marukwe aho tuhige neza Rusi rero yabaye intwari akunda nyirabukwe izo nkuru murazizi za Naomi uburyo yasukiyemo wabu bashonje bakava ibetere ahantu heza bakajya gushakira ibyo kurya imo wabo bagerayo ibibazo bikaba ibibazo Naomi agapfusha umugabo agapfusha abahungu we babiri agasigara n'abakazana be babiri hanyuma nyine yumvise amakuru ko babo byagenze neza ashaka gusubira iwabo abwira abakazana bati rero bakobwa banjye nimusubire mu miryango yanyu mwongere mushake muzabyare nanjye subiye iwacu ndumva amahoro yaje hanyuma Rusi ati reka da ngewe ntabwo nagusiga nuko ati rwose mujye mu miryango yanyu ndabohoye yari yababohoye pe nta n'urubanza bari kugira Orupa amusezeraho aramusoma asubira mu miryango yabo Rusi ati mabukwe ndakubaha ndanagukunda urabizi ijambo rivuga ngo ninsubire mu miryango y'iwacu nkusige niwongere kurivuga turagendana turagendana ubwoko bwawe buza ubwoko bwanjye hanyuma uryango wawe uzakomeza kuba umuryango wanjye imana yawe izaba imana yanjye urumva ngo aho uzagwa niho nzagwa bahampambe aramaramaze akunda nyirabukora maramaze icyampa bikatubeye isomo akunda nyirabukwe bimubera umugisha ukomeye inkuru zakurikiyeho zirashimishije yabaye mukabowazi nukomeye cyane imana imwitura ineza yagiriye nyirabukwe icyama tukahumva imwitura ineza yagiriye nyirabukwe imana ibampera umugisha Rusi uwo nguwo niwe wakomotsweho na Yesu muri icyo gisekuruza kumanuka kugera kuri Dawidi ukamanuka ukagera kuri Yosefu niho havuka Yesu urumva Yesu akomoka muri icyo gisekuruza cya Rusi umunyamahanga na Bowazi umwisiraheli ariko Imana ndayikunda erega ku Mana nta munyamahanga nta mwisiraheli nubwo tuba ngo Yesu yaraje arabihuza na mbere hose byari byarahuye na mbere byari byarahuye kubera ko mu gisekuruza cya Rusi umunyamahanga niho Yesu avuka Imana ishimwe Imana ishimwe cyane Rusi rero ndamukunda kuko aduha urugero rwiza rwo gukunda imiryango twashatsemo tugakunda abatubyariye abatware tugakunda abo bavukana rwose pe iyo ni inyigisho kandi ikomeye kandi turabisabwa bene data ba mama babyeyi bagenzi banjye ikintu cyo gukunda imiryango yaho twashatse twisubireho kandi Imana izadufasha izabidushoboza ngiye kundi mugore wa gatandatu witwa Esteri Esteri muramuzi Esteri nawe yari umunyagano ari ahantu baranyazwe ari kumwe na Mordekayi nuko ubwo nyine igihe cyarageze Esteri yarezwe n'unyirarume nyirarume hari noneho akura ari umukobwa mwiza witonda usenga asenga Imana igihe cyarageze rero kwa gusenga kwe Imana yumva amasengesho iramusubiza reka babwire Imana iteze ikibazo igira ngo ikemure ikindi nuko umwami wa Sawuli Ahasuwerusi akoresha ibirori ahamagara umugore we Vashiti ngo naze yereka abashyitsi umugore aramusuzugura harimo abagore basuzugura
Navuze ko uyu munsi ntabavuga ariko waraje. Bashita arasuzugura shinga ijosi arabyanga. Abandi batereka da ngora gusuzugure ariko ujye unyumvira. Iyo usuzu ibibazo biba biravutse. Bashiti aranga. Bati rero kuba uriya mugore agusuzuye kuriya nta n'impamvu yo kubana n'umugore ugusuzugura. Hari abandi bakobwa beza barezwe. Ubwo nyine turagushakira mu ndi ha naho Esteri cyari icyo gihe cye aratoranywa nyina umwamikazi mu gihugu kitari ikiwabo, ariko nabwo Imana igira ngo ikemure ibindi bibazo bikomeye. Amaze kuba umwamikazi nyine nibwo ikibazo cyavutse. Hamani nyine agambanira abayisiraheli bose ngo bazicwe. Mordekayi arabimenya atuma ku mwamikazi ati ikibazo cyabaye. Esteri abihagararamo neza mu gihe gisa nk'icyo. Haleluya! Iryo jambo ndarikunda cyane ngo mu gihe gisa nk'icyo Esteri abihagararamo neza akiza abayuda ntibapfa, baragombaga gupfa. Inzandiko zari zasinywe. Mordekayi amubwira ati mu gihe gisa nk'icyo Esteri niwirengagiza, ntuhagarare gukoresha ubwo butwari Imana yaguhaye mu gihe gisa nk'iki. Ntakizabuza abayuda gutabarwa. Ariko rero wari ukwiye guhagarara mu mwanya Imana yaguteretsemo. Esteri icyo mukundira abyumvise vuba, ategeka amasengesho y'iminsi itatu ngo basenge binginga Imana. Za nzandiko ziracibwa. Igitangaza gikomeye cyane, Esteri ndamukunda yahagaze mu nshingano akoresha ubwenge. Mbega ubwenge Esteri yari afite bwo gutumira umwami akamugaburira kandi akamusanga atamutunze inkoni, akagenda agakoresha ubwenge akamutumira mu nkera mu gitaramo, ntahita amubwira icyo ashaka, akongera agategura ikindi. Ariko uruvuga ubwo bwenge ntahubuke abifatanya no gusenga no kwinginga Imana no guhishurirwa uburyo bizagenda. Ubwenge. Esteri akoresha ubwenge kandi Imana iramushyigikira. Abayuda baratabarwa mu gihe gisa nk'icyo. Esteri yahagaze mu nshingano, Imana ishimwe. Reka mvuge ku wa karindwi, Abigayili. Abigayili ndamukunda, yabaye umugore w'intwari, umugore uzi ubwenge. Reka mbabwire ba mama, ubwenge ni ijambo nkunda cyane. Ubwenge ni bwo bwubaka urugo. Ubwenge, gutekereza ukibaza, ntuhubuke, ukareba ibintu uko byagenda, ukareba uko wakwitwara. Ibi ndabyifatamo ubwenge, ba mama, ubwenge. Abigayili yagize ubwenge, yari afite umugabo w'igicucu. Imana imbabarire kubivuga gutyo. Yari afite umugabo, ntabwo ari njye ubivuga, ni Bibiliya. Nabali nta bwenge yagiraga. Nabali umwami Dawidi yaravuye ku rugamba n'ingabo ze bashonje bananiwe, nuko nyine yatuma kwa Nabali ko bagomba kubagaburira kubera ko yari umwami. Nabali ngo iki, ngo ni nduwo, ngo mba na arasuzugura cyane rwose, avuga amagambo mabi. Bigeze kuri Dawidi umwami w'igihugu n'ingabo ze, ahubwo ati kwa Nabali nta muntu n'umwe uzarokoka, Nabali n'abahungu bose yabyaye ngomba kubamaraho. Abigayili abyumvise, mu mama mwiza, aravuga ati mana we, abana banjye bagiye gupfa koko hejuru y'umugabo wanjye uko zibarama. Aratekereza bwa bwenge nababwiye, aratekereza aravuga ati ndakora iki kugira ngo ndengere abana banjye, ndengere umugabo wanjye, ndakora iki? Imana imuha ubwenge. Noneho ahubwo we ashaka ibyo asanganiriza umwami Dawidi, aragenda amwikubita imbere, amusaba imbabazi rwose, mbabarira umugabo wanjye yawe mupfapfa, ntabwo agomba gusubiza kuriya, ariko ndinginze. Umwami ati uzi ubwenge wa mugore we, uzi ubwenge, ntabwo narenga kuri ubwo bwenge ugaragaje ngo ngire icyo nkora ku muryango wawe. Abana bararokoka, Abigayili umuryango urarokoka akoresheje ubwenge. Ubwenge ndabukunda. Ubwenge bwubaka urugo, ba mama, ubwenge bwubaka urugo. Gutekereza aha nabyitwaramo gute, aha nkora iki, nabigenza ntaha.
ndabifuriza ubwenge kujya mutekereza ntugahubuke nubona nibikurakaje nubwo gitumo nibikugerageza byutekereza aha mbyitware monte ese aha nkora iki ugende ubaza imana ugende uririra imana mana aha nkora iki aha mbyitware bo gute aha nsubize gute ubwenge ubwenge kandi ubwenge bwa mbere uzabonera cyane mu gutuza no mu guceceka ntukabe britari ngo uhita uvuga koko ntugahubuke ubanza nunababara ntugahubuke buryo hari ukuntu aba mama imana yaturemye neza hariya hanyuma imana yavuze ngo aba mama bazajya babyara bababara hariya mpa agaciro cyane buriya bubabare urababara kandi ukihangana kandi wamara kwihangana ukabyara kandi iyo umaze kubona umwana uraseka bwabawe nta nubwo ubwiwe kukundi ariko uba wababaye umva niba hari ikintu kibabaza n'inda indira kurya inzara zikavamo ariko ukihangana iyo umaze kubyara uraseka reka mbabwire ba mama nuhura n'ikibazo ujye wihangana noneho wihangane nyuma yacyo uzajya useka ibyo ni ibanga mbameneye ubwenge Abigayo yo yagaragaje ubwenge kandi Dawidi aramukunda nyine byakurikiye se ntimubizi Dawidi yaramukunze nuko kandi nyuma nyine aragororerwa ubwenge butuma ugororerwa Imana itugirire neza ngeze kuri Hana mudamu wa munani Hana yahuye n'ikibazo cyo kutabyara agira mukeba Penina ubyara mbega ibintu bibabaje we Hana arababara ariko arasenga umva nubabara ujye usenga arasenga akajya ajya mu nzu y'imana agasenga akaririra imana akabwira imana ati imana ibitutsi ntukwa ntabwo ubireba ubuse agasuzuguro twere na nsuzugura ubu ntabwo ukareba ariko mana ishyire mu mwanya wanjye ubuse koko nuko agasenga rimwe bazana kuvuga ngo yarasinze kubera ko yahoraga mu rusengero wavuga ibaba we ariko imana irumva reka mbabwira imana dusenga irumva imana yageze aho iramwumva imuha umwana w'umuhungu Samweli haleluya amara ya Hana yavuye mu Samweli ba mama nibikomera aho kugira ngo wivungure cyangwa uvuge nabi basujurira njya ahantu urira ariko njya ahantu urire urire imana yacu irumva Hana yararize imana iramwumva umva Hana yararize kandi imana yarumvise imana ishimwe ngeze ku mugore wa cyenda ni Mariya nyina wa Yesu Mariya nkunda umwari watoranijwe Mariya buriya nawe yarwanye urugamba rutoroshye hari umukobwa mwiza werekanywe ushaka gushyingirwa abategura ubukwe marayika w'umwami imana mu nzu aho barambwira ati nyamara rero uzabyara umucunguzi nabati semana yanjye nk'ibi bizashoboka bite ko nta mugabo ndaryamana nawe umva yaririndaga aha bibe n'isomo kubakira abari yaririndaga bizaga nzabyara se na fiyase wanjye ko ntigeze se ryamana nawe bimeze bite ariko marayika aramusobanurira uko bizagenda yumvira imana aravuga ati dore ndumuja wa nyagasani bizabe nk'uko ubivuze imana ishimwe arumvira ariko yaho ndi ariko batirikada niba ibyo se imana ibimbwira mbere ntaragira fiyanse ari kuvuga gutyo noneho hari n'abandi bakobwa agenda ubabwire ko ngiye cyanjye cyaracyemutse ari bari kuvuga gutyo ndabeshya se hari abantu bari gusubiza batyo nko mu gihe cyane abantu urebye ukuntu abantu basubiza iyo bahuye n'ibintu urebye ukuntu basubiza hari uwari kuvuga ati mva rero twumvikane jya n'ahandi kuko abakobwa baracyahari hari n'abandi birinze barinze ubwari bwabo ariko ngiye cyanjye cyaravivuwe cyanjye cyaracyemutse fiyanse naramubonye turimo turategura ubukwe izo nkuru zindi ngeze zakunze aho ari kuvuga gutyo ariko Mariya kubera ko yari umwari mwiza imana yatoranije uzayihesha icyubahiro aravuga ati yumvira imana aravuga ati dore ndi umuja wa nyagasani ibivuze bizangirweho amina hanyuma kandi imana ikora neza imana ngo iramutwikira imugira neza nta rubwa rwamujeho nta ruvugo ahubwo ni nyina wa jambo haleluya tumuzi neza rwose nuko Yosefu nawe imana imukoreramo aramwemera barabana nk'uko bari barabigambiriye imana ishimwe ngeze ku mugore wa cumi nawe abagore ari benshi ariko ntabwo tuvuga benshi ngeze kuri Tabita
Tabitha rero ndamukunda ndamukunda Tabitha yaranzwe n'imirimo myiza mugore w'impuhwe impuhwe umutima mwiza gukunda abantu atabashakamo inyungu arangwa n'imirimo myiza ariko nawe yabyungukiyemo Tabitha yaranzwe n'imirimo myiza umumama mwiza akunda abantu afasha abakene akajya badodera imyenda yo kwambara nta biguzi akabambikira abana nta biguzi akagaburira abashonje nta biguzi Tabitha arangwa n'imirimo myiza kandi akabikora senga nuko ngo igihe kigeze arapfa kibazo gikomeye apfuye ahantu hose yari atuye mu mudugudu banga kubyakira burya hari ibitakirwa ni gute Tabitha yapfa mana yanjye we neza yatugiriye nuko bahamagara umukozi w'Imana bati Tabitha yapfuye kandi we watwambikaga bararira abapfakazi bose bararira bazana imyenda yabambikaga bayereka umukozi w'Imana bararira umukozi w'Imana avuga ati hari icyo Imana iri bukore muri we yumva nyine ijwi ry'Imana ribwira ko hari icyo ari bukore yaragiye amubara hejuru aramusura Imana iramuzura kubw'imirimo myiza bene data kubw'imirimo myiza Imana iramuzura arongera komeza imirimo myiza arongera ko akomeza imirimo myiza nyuma yo kuzuka ntabwo yacogoye yakomeje imirimo myiza noneho ayikorana na kuraje cyane icyampa ngo natwe turangwe n'imirimo myiza ba mama turangwe n'imirimo myiza na nyuma y'iki cyorezo tuzakomeza dukora imirimo myiza kubera ko Imana izaba ikidukuyemo Tabitha nawe nyuma yo kuzuka yarongeye akora imirimo myiza noneho ahubwo ayikuba inshuro nyinshi icyampa muri wowe ukaba uri kugambirira noneho ibyo uzakora birenze Imana ibambere umugisha ndabakunda ubwo rero umukozi w'Imana wakoze kumpa kuvuga ku ijambo ry'Imana aba mama ni benshi muri Bibiliya abakoze iby'ubutwari ni benshi ariko navuze ko kuri aba ngaba icumi Eva Sara Miriam Rahabu Rusi Esteri Abigayili Hana Maria na Tabitha ni aba ngaba Imana yashyize ku mutima ngo mbavugeho kandi baraduhaye inyigisho nziza nk'aba mama nukuri reka dukore iby'ubwenge kandi dukore iby'ubutwari mu gihe gisa nk'iki hari icyo wakora mu gihe nk'iki hari ibyo wakiza mu gihe nk'iki hari ibyo warengera mu gihe nk'iki mama hari icyo wakora nukuri Imana ibampere umugisha amen amen bena urakoze cyane ku ijambo ry'Imana utumiye aba mama babaye intwari muri Bibiliya kandi nubwo Bibiliya yamaze kwandikwa nubu ngubu hari abamama b'intwari amina ubwo nkaba nkwifurije mama nawe ube intwari ubarirwe muri aba ngaba bashimwa Imana ibahe umugisha mugire umunsi mukuru mwiza abamama ndabasenga Imana reka dusenge Mwami Imana urakoze cyane kubw'ijambo ryiza uduhaye iyo ni umunsi w'abamama kandi ni umunsi twishimira Bibiliya itwereka abamama b'intwari itwereka abagore bakoze iby'ubutwari itwereka abagore bitanze itwereka abagore babaye intwari mu gihe cyabo ndasabye rero kugira ngo no mu gihe nk'iki haboneka abagore b'intwari haboneka abamama b'intwari bagira ibyo bakiza mu gihe nk'iki bagira ibyo barengera mu gihe nk'iki nabo bandika amateka mu gihe cyabo kuko aba twabonye bakoze ibyabo mu gihe cyari gikwiriye bakoze iby'ubutwari kandi n'ubu turacyabazirikana n'ubu turacyabavuga ndingize rero no mu gihe nk'iki haboneka abamama b'intwari haboneka abagira ibyo bakiza haboneka abamama b'intwari bazi gusenga bazi gukora imirimo myiza bazi kwitanga abamama b'ubwenge bazi gusobanura ibintu abamama b'ubwenge bazi kwihangana abamama b'ubwenge bazi kubaka ingo abamama b'ubwenge bazi kurera abana neza abamama b'ubwenge bazi kubaka igihugu abamama b'ubwenge bazi gufasha abakozi b'Imana abamama b'ubwenge bazi kwitanga abamama b'ubwenge bazi gufasha abakene abamama b'ubwenge bazi kugaburira abashonje abamama b'ubwenge bazi gutanga
batanga inama nziza icyama hagaguruka mama b'ubwenge bazi gukora iby'ubutwari mu gihe nk'iki mu gihe gisa nk'iki mwami hakaboneka ba mama bitanga bakagaragara nk'intwari urakoze mana urakoze kubwa ijambo ryawe ryiza urakoze kuduhuguye urakoze ko hari aho dukuye naho dugejeje urakoze ko hari byinshi twigishije mwami reka iri jambo rishore imizi mu mitima ya benshi reka benshi bunguke mana n'ukuri kandi icyubahiro gikomeze kuba icyawe urakoze rero ngaho komeza kwigaragaza komeze gufasha ubwoko bwawe ukomeze kuturinda no kuturengera n'ukuri ukomeze kuba mu ruhande rwacu urwanya ibiturwanya uhiga ibiduhiga mu izina rya Yesu Kristo urengera ingo urengera imiryango mana mutanga bugingo n'ukuri mu gihe nk'iki turasabye mwami ngo ugire icyo ukora n'ukuri ubuzima bukomeze bugende neza urakoze kugiye gukora n'ibirenze ibyo dusabye kuri Imana byose tubisabye mu izina rya Yesu amen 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 Mother's Day nziza amen amen Imana ibahe imigisha mwese mu izina rya Yesu amen amen.